Murakaza neza no musi nabateguriye ikiganiro cyekeye ni indwara dukunda kumva hano iwacu dukunda kumva muri societe abantu bavuga bati umuntu yarwaye ibisazi by'imbwa cyangwa bakavuga bati iriya mbwa ifite ibisazi muzaje muyirinda itazabahemukira ikabatera ibibazo bitandukanye rero indwara dukunda kwita ibisazi by'imbwa nubwo twebwe hano iwacu tubyita iby'imbwa nyine ubundi mu byukuri ni indwara iterwa na virusi yitwa rabies virus. Iyo virusi ikaba ikunda kuba mu nyamaswa nyinshi zitandukanye zitari imbwa gusa, harimo n'injangwe, harimo udusimba two mu ishyamba tuno dufite amaguru ane, hakabamo n'uducurama. Ndetse hano iwacu twebwe impamvu twayise wenda y'imbwa nuko dukunda nyine kubona abantu bayirwaye bararumwe n'imbwa, ariko hari ibindi bihugu nko muri za Amerika usanga ino ndwara akenshi ikunda guterwa nuko abantu barumwe n'uducurama. Rero tugiye wenda hano iwacu nkaba ngira ngo twumve neza nyine ino ndwara tuyisobanukirwe, kubera ko bamwe na bamwe hari n'ubugiye bavuga ati ni ibirozi, bakumva nyine badasobanukiwe n'ibyayo. Rero rabies virus ikaba ari virusi iba muri izo nyamaswa nyine zitakingiwe, izo nyamaswa nk'imbwa. Noneho iyo virus ikaba yataka cyangwa igatera nyine ubwonko bw'izo nyamaswa, ikaba ari naho bihera iyo nyamaswa itangira kwataka abantu, ikaba yabaruma, mbese ikagira ibimenyetso bigaragaza nk'aho ari imeze nk'iyasaze, mbese ibimenyetso bidasanzwe ku mbwa zisanzwe, kubera ko y'imbwa imeze neza ubundi imbwa ntago ari inyinshi, ntago ziba ntago ari inyamaswa zikunda kwataka abantu in general. Rero ubundi iyo virusi igera mu muntu gute? Iyo virusi igera mu muntu iyo nyamaswa nyine imurumye uko yamuruma kose, cyangwa ikamusharatura nyine n'amenyo yayo. Noneho iyo virusi igeze mu muntu nayo n'ubundi ikomeza kwataka ubwonko nk'uko yari yabikoze n'ubundi no muri iyo mbwa cyangwa muri iyo nyamaswa yindi. Iyo yatatse ubwonko rero niho umuntu nyine ahera bavuga ati atangiye kugira ibimenyetso bidasanzwe, mbese ubona ko bimeze nk'aho ari ibisazi kuko ntago yarasanzwe yitwara gutya muri ubu buryo butandukanye. Ibyo bita maniacal behaviors. Gusa hari n'ibindi bimenyetso byinshi tugomba kuza kureba bitari ibyo by'ibisazi. Gusa icyo tugomba kumenya kuri ino virusi nuko ari virusi yica, kandi iyo byarenze urugero hari bugiye nyine nta kintu umuntu baba bamukorera. Ari nayo mpamvu ngira ngo tuyimenye, kubera ko ari ikintu cyihutirwa. Iyo urumwe n'imbwa cyangwa indi nyamaswa nyine nk'izo zose twavuze, ukaba utizeye yuko iyo nyamaswa yakingiwe cyangwa ikurikiranwa nyine n'abaveterineri, ukaba utabyizeye. Uko waba utabyizeye kose biba byiza, nako ntabwo ari ni nk'itegeko yuko ugomba kujya kwa muganga bakagutera amavaksi kugira ngo bakurinde yuko iyo virusi yaba yinjiye mu mubiri wawe yazataka ubwonko bwawe. Kubera ko iramutse itangiye kwataka ubwonko bwawe, hari bugiye bigeraho bikaba ntagaruriro byagira. Kubera ko ino virusi rero ariyo one of the deadliest viruses kuri ino si, mbese ari virusi yica, tugomba kubimenya tukamenya n'uburyo twabyirindamo. Rero icya mbere cyo ngira ngo nkubwire nyine nuko iyo ugeze kwa muganga baguha gahunda y'ukuntu uzaterwa iyo vaccine. Iyo warumwe n'imbwa ukagera kwa muganga baguha gahunda bakakubwira amatariki uzagarukiraho, kubera ko ino vaccine iterwa ubundi inshuro eshanu. Hano iwacu tuyitera inshuro eshanu, bisobanuye yuko tuyitera ku munsi wa zero, uwo munsi nyine ukihagera tuhita tugutangiza doze ya mbere ukayiterwa, ubundi nyuma yaho nyuma y'iminsi itatu ukongera ugaterwa indi ya kabiri, ku munsi wa karindwi ukongera ugaterwa indi ya gatatu,
ku munsi wa 21 ugaterwa ya 4 none no ku munsi wa 28 ugaterwa ya 5 urumva ni nka booster nyine nka kwa kundi tuzi uko bagendaga batera ama booster ya covid nayo igira ama booster 4 bisobanuye ukuterwa inshuro 5 in total ukaba uyiterwa hano kuri deltoid hano kuri no miscre iri hano gutya kukaboko kukaboko hejuru hano rero urumva iyo ibyo byose bari kugira ngo tuzamure abasirikare b'umubiri bashinzwe kurwanya izo virusi in just in case za kwinjiyemo nyine wenda wari umwe n'imbwa nyine izifite rero ibyo byose no kugira ngo byongera abasirikare nyine bahagije ku buryo iyo virusi babo basirikare babasha guhangana nabo nayo noneho bakaba bakurinda ibibazo bitandukanye rero iyo umuntu ari umwe n'iyo mbwa cyangwa izo nyamaswa ntabimenye wenda cyangwa ntabashe kugera kwa muganga bigenda bite iyo virusi agize ibyago akayikuramo nyine muri kuba yarumwe ikiba nuko iyo virusi nyuma y'iminsi igera muri 45 ni ibintu bihindagurika ariko in average abantu bakunda kugaragaza ibimenyetso by'iyo ndwara y'ibisazi nyuma y'iminsi 45 gusa ntago bitangirira ku bisazi ubundi hari ibimenyetso byinshi bitandukanye ndamutse ngendeye kuri ukuntu bigenda bikurikirana umuntu atangira yumva afite ibinya bitandukanye ahantu ku mubiri wose hari n'ubwo yashaka kukubwira ati ndumva ndi kubabara umubiri wose nyine mu buryo utamenya ibintu by'ibinyabinya birya hirya no hino ubundi akagira umutwe udashira ubundi akaba yagira yakumva babara ku ijosi icyo bita stiff neck igihe ahindukije ijosi gutya akumva arababaye noneho agatangira gucika intege bimwe bikabije ibyo bita retarishe noneho akageraho ari naho atangirira noneho guhindura imyitwarire ye ugasanga hari ibintu ari gukora atarasanzwe akora cyangwa nyine ubona bidasanzwe nyine ku muntu uri normal ukabona hari ikintu cyahindutse mu mitekerereze ye nyuma yaho rero nibwo ahita atangira kuzaho ibyo bita muscle spasm atangira kugira imitsi imwe n'imwe mu mubiri itangira kwikanyaga cyangwa ikikoresha mu buryo budasanzwe ari na usanga umuntu atagishobora no kuba yamira ikintu cyangwa ngarye akagira dysphagia nyuma yaho rero ahita atangira kugira ibintu byo kugagara akagira ibintu meza nk'igicuri nubwo igicuri cyari indwara ibisanzwe ari igihe kirekire ariko akagagara nyine ukabona atangiye kugira ibintu byo kugagara nyuma akagwa muri koma noneho akaba paralize ari naho hageraho umuntu akaba yanapfa aho rero nyine abarwaye ya ndwara nyine ya rabies ubwo rero ino ndwara rero ukuntu bimeze ino ndwara nta muntu uyirwara ngo ntayivuze cyangwa ntabashe kubona ubuvuzi bw'ibanze bwihutirwa ngo abashe kuyirokoka iyo virusi yamugezeho n'ubundi izo simptome zose zikurikirana gutyo bikarangira n'ubundi uwo muntu apfuye niyo mpamvu utavuga ati reka mbyihorere wenda nta cyabaye niyo mpamvu ugomba kwirinda ukagera kwa muganga akagutera izo vaccine kubera ko kwagize ibyago ibi byago ntago biba buri gihe ntago biba wenda kenshi ariko nyine biramutse bikubayeho biba bisobanuye yuko nyine izo simptome zose zakubaho mpaka icyo kimenyetso cya nyuma twavuze kibaye rero kuyimanaginga nuko nyine mbese kuyivura icya mbere ni kuyirinda ni ukuhabwa izo vaccine nyine nk'uko twabivuze ukigira icyo kibazo imbwa ikikuruma gerageza ugere kwa muganga uko igihe icyo ari cyo cyose wayagerera nubwo wagera ku munsi wa 30 nubwo wagera ku munsi wa 5 wa 10 uwo igihe cyose wageragera kwa muganga uvuge histoire yawe uko byagenze ubundi baguhe iyo vaccine baguhe na gahunda
iyo rero ku bantu batangiye kwerekana ibimenyetso nk'ibyo nyine twavuze by'iyo ndwara wenda baratinze tuvuge hashize nk'ukwezi atangiye kugaragaza ibyo bimenyetso bidasanzwe ho biba byiza iyo bamuhaye n'undi muti witwa immunoglobuline nyine abari ni nk'uko baguha abasirikare b'umubiri direct noneho bahita bajya kurwanya iyo virusi kubera ko buriya vaccine no kuguha abasirikare b'umubiri biratandukanye vaccine yo ituma umubiri ukora abasirikare b'umubiri bakenewe ariko hani bugihe hari n'imiti birimo abasirikare b'umubiri direct bahita bajya kurwanya iyo ndwara ko kanya ukiterwa bidasabye nyine igihe kubera ko wenda waratinze biterwa nyine nuko abaganga babibonye gusa kwa muganga ntago ari cyo cyonyine bagukorera kwa kuba yakurumye yaguciye n'igisebe kinini iyo gisebe nacyo bakitaho bisobanuye ko bazacyoza bakagihanagura neza bakagikorera debridoma ihagije barangiza kandi bakaba banita no kuguha antibiotike bitewe nuko icyo gisebe nyine gishobora no kuzamo izindi infection zitandukanye zitari ibyo byo biturutse ku mbwa gusa noneho bakaguha n'indi vaccine n'ubundi ya tetanisi ni ndwara iterwa nuko n'ubundi hari amabakteri aba yakwatatse aturutse mu butaka kubera ko imbwa ishobora kukuruma n'ubundi yari yayisanzwe iri kwirira ibintu biri hasi mu butaka ibintu byanduye mbese urumva ibyo byose bishobora kujya no mu gisebe cyawe n'ubundi bikagutera izindi ndwara zitandukanye ibyo byose rero nk'abaganga babyitaho urumva kwa muganga ntagari vaccine ya rabies gusa bitaho ibyo byose rero babigufashamo kwa muganga iyo bashire kuhagera ku gihe niyo mpamvu ino ndwara tugomba kuyikurikirana tukayitaho ndetse tukamenya ibyayo tukayirinda hakiri kare murakoze rero mwari muri kumwe na muganga tuyishimo Modere Prince ndabibutsa gukora subscribe kandi